Bagwa neza Ruth hamwe n'umukecuru Cesaria uri mu kigero cy'imyaka 84 batuye mu murenge wa Munyiginya mu karere ka Rwamagana, akaba ari bamwe mu bahabwa inkunga ya VUP ihabwa abakennye cyane ndetse n'abageze mu zabukuru badafite amikoro. Aba babyeyi bombi bavuga ko no kubona icyo kurya bitari byoroshye, gusa nyuma y'aho baboneye inkunga ya VUP bikaba byaratumye babasha kwikura mu bukene, kuko ubu bafite amatungo magufi bakaba baranubatse inzu babamo. Bashima cyane iyi gahunda kuko yababereye igisubizo. Ndi umubyeyi waryaga rimwe ku munsi, naryaga rimwe gusa mvana n'abana, turi tubayeho mu mibereho mibi. Ubu sinkirya rimwe, njya kabiri ku munsi, nkanywa igikoma, ubu nigisha n'abana kubera VUP. Niguriye n'imirima, nubatse n'iyi nzu kubera VUP, n'izi nzugi mureba nizo nishyiriyeho kubera VUP. Ko ndikorera njya muri ya mirima ngahinga, nigisha n'abana banjye, kandi ndi umubyeyi w'umupfakazi uba mu rugo rwa njyenyine, ngo nigisha n'abana banjye. Abana banjye, umwana wanjye afungura afite amafaranga y'ishuri ajyana ku ishuri. Nagiye mu matsinda ndagumya nkashyiramo 500, 100 nuko nayabonye, 300 se, hanyuma twagabana akuraho utwo kurya utundi nkatuzigama ndatwubakisha. Umuyobozi mwiza Paul Kagame, perezida w'igihugu, yaranyibutse nanjye ndubaka inzu ngimarayirora mfite wese ihene. Rwahama Jean Claude ushinzwe imibereho myiza mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze RODA, avuga ko hari gahunda zashyizweho zirimo gusinyana imihigo hagati y'umufatanyabikorwa n'inzego z'ibanze kugira ngo bifashe kumenya uburyo uhabwa inkunga agenda yikura mu bukene, kandi ibi bikaba bitanga umusaruro kuko umuturage agira uruhare mu kubwivanamo. Gukorera ku ntego, intego rero ibiri muri iyo mihigo y'umuturage kugira ngo amenye intambwe agenda atera mu kwivana mu bukene. Iyo mihigo rero irabafasha, irabahwitura, bituma bizamura na rwa ruhare rwabo, kuko kera twabitaga abagenerwabikorwa, ubu bitwa abafatanyabikorwa kuko hari uruhare bafite nabo mu bibakorerwa. Ibyo rero bigaragarira muri ya mihigo basinyana n'inzego z'ibanze kugira ngo nyuma y'igihe runaka tugende dukora n'isesengura cyangwa n'isuzuma kugira ngo turebe niba hari ibibazo bahura nabyo, cyane cyane twifashisha n'abajyanama b'imibereho myiza n'iterambere abakora social, basura izo ngo mu buryo buhoraho bakatumenyesha uburyo zigenda zitera intambwe, kandi bikadufasha natwe kuba twavugurura ibyo tubona bitagenda neza. Mu murenge wa Munyiginya niho hatangijwe gahunda ya VUP mu karere ka Rwamagana, hari mu mwaka w'2008, akaba ari nawo murenge wari ukennye cyane kurusha iyindi. Gusa kuri ubu imirenge yose yagezemo iyi gahunda ya VUP, aho 56% by'abayihabwa mu karere ka Rwamagana ari abagore bayoboye ingo. Jenwa mwiza mu karere ka Rwamagana.